Amen. Nizaza mzina timukazaza muzana impamvu ukumvuze utwo tubiri novuga nk'icumi natungaye. Amen. Amen. Impamvu nini kandi ni impamvu ntoya z'abantu ariko impamvu ya nyamukuru izituma tubyina tunateza haleluya nuko twatuja mu ijuru. Nta mahimba. Asifiwe. Amen. Asifiwe sana. Amen. Tugiye gutangaza haleluya dushima Imana twongere tuyishime. Amen. Amen. Tuzaza dutarama dukizwa. Amen. Amen. Igihe twabaga hanze kandi napaganye nk'umwaka umwe kandi nkore mu ibyaha ariko ndemera sibyo se no kuba ngo no mu isoko uje no vuga ibyo nihanye ariko hari abatuye mu ikanisa abakristo abapaganye babyaye amahasha tuza dutarama turi abakristo tube nk'abahimana ishubahiro tube nk'abanyeganyeza nawe ufite impamvu yawe yo gutera gushima iba nkugira amaboko gushya cyane. Ya haleluya haleluya amina amen twongera tugira asifiwe atuzamura amaboko duhimana ishubahiro Bwana asifiwe sana. Ya haleluya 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 amina amen tuzamutema abadayimoni amen amina amen bizabikunda yego amina amen tube nk'abagira gutya. Ya haleluya haleluya amina amen amina amen muzaza muzamura icubahiro cy'Imana. Bapeti maboko heki niyi ngunga ibarusha imyaka mu gitaramo mutangiye guteta timwageza imyaka 26 mbere y'iyi 26 natunze umugano kavuze umugano gutangaza haleluya gushya kibimuga. Amen amen muzamutangaye muzamuzamura icubahiro cy'Imana mube nk'abanyeganyeza. Ya haleluya haleluya haleluya